rusange ushize n'ubu turabikaho habaye ikibazo cya fintech yari amasoko bijyanye na IT hanyuma ntiyabasha gutanga ibyo yari yasabwe. Tunarebeye kuri indi mishinga yarimo gukora, hari kontra yajyanye n'amwe n'indi kontra ifitanye n'inzego za leta ziherera gahunda yo kumurenge sako. Turebeye kuri iyo contract dusanga naho uko iwacu tutarimo kugenda neza, dusanga n'ahantu naho bitarimo kugenda neza. Tuganira n'abafatanyabikorwa batandukanye birangira dufashe umwanzuro wo kuba tubihagaritse, ariko binaturutse ko nabo n'abafatanyabikorwa bari baratwemereye kudufasha kutugurira ibikoresho bikenewemo bihenze na za seriveri, bose bari biyotiriye bavanyemo akabukarenge birangira tugize. Twaganiriyeho igihe kinini, twabikozeho inama n'aba-CEOs, uburyo twita CEO roundtable, twaganiriyeho n'abahagarariye amasako, uburyo twakoze twitwaga breakfast meetings, tubiganiraho tuvuga ko tugiye kuba tubuhagaritse, hanyuma turashaka ko dufasha abanyamuryango bagikoresha uburyo butari bw'ikoranabuhanga, abakimaniwe cyane cyane abatari muri gahunda yo muri sako, kubera ko gahunda yo muri sako yari ifite umurongo wayo n'uyu munsi ugikomeje, ndetse tuvuga ko nyuma tuzareba uburyo bunoze kurushaho bitewe n'imikoranire n'abafatanyabikorwa bandi barimo abaterankunga cyane cyane, tukareba uburyo twakongera gusura uyu mushinga. Ibi byari muri 2018. Mu kurushaho kwegera abanyamuryango twagiye dukora inama zitandukanye. 2018 twakoze twageraga izo nama duhuramo n'abayobozi b'ibigo by'imari cyane cyane za limited companies na microfinance banks. Hari inama duhuramo twitaga CEOs roundtable, tugahura tukaganira ku bahagarariye amasako. Murabizi ko mu masako cyane cyane ku rwego rw'abamanagers bitoramo abahagarariye abandi ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'intara,